ndi mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Gitega ahazwi nka Nyabugogo basanzwe babagira amatungo agiye atandukanye harimo inka ndetse n'ihene nibwo ninjiye muri kimwe mu gikari cyegeranye n'iri bagiro ribagirwamo amatungo masanga bamwe mu babyeyi bari gucuruza inyama zigiye zitandukanye zifunze ku mifungo izindi bazimena hamaraso gusa bamwe mu bo twagerageje kuba twavugisha bakaba banze kugira icyo badutangariza ndetse nabaza kuguriza inyama banze kugira icyo bavuga gusa amwe mu makuru umunyamakuru wa BTN yamenye ubwo yararahanga niki inyama umufungo bagurisha igihumbi kugeza kuri bitatu izi nyama kandi uzireba zikaba zituma amasazi izindi bari kuzoza mu mazi mabi arahanga ibyatumye tugerageza kuvugana no munyamabanga nshinga bikorwa uyu murenge wa Gitega ariyo mugambire insiyene kuri telefone ngendanwa kucyo baba bagiye gukora nk'ubuyobozi kugira ngo uyu mwanda ugaragara muri izi nyama ndetse n'aba bacuruza izi nyama zuzuye uyu mwanda bishobora kuba byacika n'ibyadushobokera ibyahise bituma tuvugana na Ndahimana Jerome umukozi mu kigo gishinzwe gutsura ubuziranenge mu Rwanda RSB avuga ko iki kibazo bagiye kuba bagikurikirana kugira ngo izi nyama zishobore kuba zakurwa ku isoko practice ni bwambere nyumvise nkuko ngira ngo mbabwira ko nta rimbizi wasangaye na nabayo makuru batanu bayafite ariko ni inzego dukorana tugerageza kuvugana buriya tuzagerageza kubabwira gusa nkuko nabivugaga buriya buri bagiro rigiye rifite abantu bashinzwe ubuziranenge cyane cyane ko hari na veterineri ubu ngubu hari gahunda dufite yo guhugura amabagiro yose bijyanye n'ubuziranenge byagiye binakorwa ariko ni uguhozaho ku buryo ntekereza yuko iyo practice ikibazo cy'inyama zigurwa ku mifungo ndetse zikongerwaho n'amaraso n'umwanda ukabije ntabwo aribwo bwa mbere cyumvikanye muri aka gace ka Nyabugogo mu murenge wa Gitega gusa ibi biravugwa ariko ntihagire iki inzego z'ubuyobozi zikora kugira ngo ubu bucuruzi bushobore kuba bwacika ukaba wakibaza igihe iki kibazo kizakemukira bikakuyobera Remy Ngabonziza BTN TV mu gasantere ka Nyabugogo mu murenge wa Gitega na abaturage bo mu miryango itishoboye barimo n'abasigajwe inyuma n'amateka batuyemo kagari ka Kabazungu mu murenge wa Musanze wa karere ka Musanze iyo ugeze kuri aya mazu batuyemo usanga bamwe bameze nk'abibera hanze waganira n'abayatuyemo bakavuga ko ayo mazu yabasaziye hagiye kubagwaho kandi ngo nta bushobozi na buke bafite bwo kuyiyubakira dore ko ngo bagiye bizezwa n'ubuyobozi ko bagiye kubakirwa ariko ngo imyaka igashira indi gataha bagategereza bagahiba none si igihe kibaye kirekire barasaga bagafotora bakaza bagafotora ntagira ico bitanga baratubyiraga ngo bazatwubakira ko tugategereza tugaheba iyi nzu tuba tuyimaze mu myaka 13 bubakiraga abandi twebwe bakadusembuka bakagenda ubuyobozi ba mudugudu baje hano bara reka tugira ngo bara ngo baratwubakira tukabona umwaka gurashe tukabona ikubisemo gundi ntabwo babaga gaciro birabye ntabwo bibaga gaciro be babadaga gaciro abandi ntabwo baba babakoreraga serivisi ngo nangamara ngo badusike nta nubwo bakwifuza no kuyibamo mbo yose ni ukwinjira mu nzu tuyibamo turi n'abantu bangahe turi batandatu yasize rero byose yarasize irarangira kuryama nani mpaka nani kuryama n'abana abana bakaza mu maguru yacu ubwo uri imvura nigwa yuko acenda sinzi n'ahantu ndi gusenga sinzi niyo tuzerekeza none ariko imvura nigwa ewe ndagapfa meza tuzimuka tutagira naho kuyimukira tuzimukira mu rutare kubera ingaruka bahanganye nazo ndetse n'uburyo bahangayikijwe n'iki kibazo cy'amazu yabasaziyeho akaba agiye kubagwaho aba baturage barasaba ko bafashwa kubakirwa aya mazu kugira ngo bareke guhora bahangayitse ko yabagwaho kuko ngo ku bwabo nta bushobozi na buke babona bwo kuyiyubakira bose namwe muri abanyamakuru ukaba icyo kibazo mwakimutegerezaho ubundi amutse mbonye inzu ni ukuri narushaho kumushima n'inyubako zacu nuko yakomeza akongeramo imbaraga natwe tukaba hazima nk'abandi ndamusaba kugira ngo atwubakire wenda tuve muri iyi mbeho imeze guca kuko yaratugagaje imbeho ye yaratugagaje n'abantu bakaza bakadutesha umutwe bagakingura bamwe tukabirukaho ewe imbeho yo twanaragwingiye mbese ikintu cya mbere yamba n'icumbi yamba ubuyobozi bw'umurenge wa Musanze yamaze aherereyemo buravuga ko bitewe n'uko kubona igitaka cyo kubakisha muri aka gace bigoye cyane kandi bihenze ngo niyo mpamvu yamaze agenda atinda gusanwa amaze akangirika cyane gusa ngo ku bufatanye n'akarere ka Musanze ndetse n'abafatanyabikorwa bari kureba uko aba baturage bakubakirwa mu gihe cya vuba uyu ni Twagirimana Edouard uyobora umurenge wa Musanze w'akarere ka Musanze ariya mazu mwabonye ko ari amazu amaze igihe kimwe mu bibazo bihari
kuba tudafite uburyo bw'imodoka zagenda mu buryo bworoshye zituzanira itaka, kuko itaka dukoresha riva mu murenge wa Rwaza ni kure. Buriya imodoka imwe fuso ituzanira itaka ku mafaranga 90,000-80,000. Ibyo rero bijyana n'uko umuhanda utameze neza. Mwabonye ko ikibazo zifite igihe zahomewe, kubera ko nta rindi taka ryo gusimbuza, irivuyeho riba rivuyeho, ibiti bigasigara bishinyitse. Ni inzu z'ibiti, kubera nanone kubura itaka tubakisha ibiti. Iyo bihomotse rero bikagwa hasi, nta kindi kibisimbura. Bikongeraho ko nanone harimo abatishoboye benshi badafite bwa bushobozi bwo kubyikorera, harimo n'abahejwe inyuma n'amateka. Ariko iyo izo nzu turazizi, turi kuzigana n'akarere kadufasha gushaka n'abafatanyabikorwa kugira ngo turebe ko n'icyo kibazo cyakemuka, kuko hari umufatanyabikorwa uri muganizwa kugira ngo turebe ko izo nzu nazo zakurwaho, ubwo buryo bubi butuma abaturage babaho nabi. Turabyizera, turabyizera kuko ni ikibazo n'abizo bw'akarere badusuye n'ubufatanye nabo bafatanyabikorwa bacu, ku buryo vuba twizera kuzabona igisubizo kuko inzego nyinshi zidufashamo. Abaturanyi b'iyi miryango nabo barabasabira ko batabarwa maze bakubakirwa, kuko ngo bitewe n'uko menshi muri ayo mazarangaye kuyabamo akabari nko kwibera hanze, ngo hari n'ubwo mu masaha ya nijoro hinjiramo inyamaswa cyane cyane imbwa ziba zije gushaka ibyo kurya, nazo ngo zikaba zishobora kubagirira nabi. Iyo zije zijagamo bamaze barya inkono bayiteretse bagasanga yagiyemo yayipfunduye. Gaston Irembere, BTN TV. Nabaturage mu kagari ka Rukaragata, umurenge wa Kigiye w'akarere ka Rutsiro, bavuga ko ngo bahangayikijwe no kuvoma amazi yo mu bishanga nyuma yo begerejwe amavomo ngo ariko akaba amaze imyaka isaga ibiri ngo nta mazi aharangwa. Nda mazi dufite batwubakiye za rubine, za rubine ziza gupfa zipfuye, bajya baza kuzikora n'ubundi zigakomeza gupfa, none bazihagaritse kuzikora. Ubu tuvoma ahandi mu bishanga, ahantu hareka ibikeri, ugasanga abana barwaye imbiswi, ariho n'ubugwingiri buturuka. Iyi imvura iguye ibi biziba, tunywa ibiziba. Tugarutse ku Kinamba bagiye kubereka, umuntu ashobora kuva ngo gushaka ubwatsi bw'amatungo cyangwa se guca icyo kiraka kuba bishoboye, yajya hano kwaka kagezi mubonye aha akabura amazi. Yabura amazi akerekera ku Kinamba, uyu mubyeyi yagize utye yaberetse, yabona bimuyobeye rimwe na rimwe akaburara cyangwa seti rwose kamve kuyatekesha nta kundi. Tuvoma muno hasi ni kure, nabwo nahandu ukase umwe uhije mu bitaro ukamanuka, nabwo nahandu basize utuvovo. Abo baturage bakomeza bavuga ko ngo kuba bavoma amazi yo mu bishanga ngo bibagiraho ingaruka zitandukanye. Bo ingaruka tugira ni uko nguwo mwana aba ari aho ngo ni ku Kinamba, ugasanga nkweye y'amazi mabi, ukabona mu kanya atangiye kuribwa mu nda, ati mu nda hari kunjya ku kibazo cy'inzoka, twajya ku kigo nderabuzima ati ni inzoka ziri kubitera. Inzoka rero ziterwa n'iki? Ni y'amazi mabi. Ubuyoka, ibicurane, ibintu byose, n'abana bacu bararwara, n'abana batoya bararwara. Ubwo ngubwo barwara bite n'uko y'amazi dukoresha twagiye kuvoma? Ese icyumweru gishije turi kuvoma kuva ku wa mbere kugera ku wa gatandatu imvura y'umuriri, si byo? Na ya nkangu burya iriba tuvoma mu uyu mubande byacice byagiye, si byo? Byatiyo ryazibye. Ahubwo turaye dushaka abagabo bafite ingufu batugira imbabazi badusiburire, niyamara kudusiburira kagatiyo tukabone n'igarongoro katubone tuvome tujye kunywa. Nanone kandi bavuga ko ikibazo cy'amavomo bakigejeje ku bayobozi babegereye, ntibagire icyo bagikora. Nyobozi komite y'akagari yakunze kuhagera ikahamagara umurenge uti ni gudu bidufashemo, ukatubwira ati hengejo hengejo, ukabona umwaka gurashize imyaka ibaye ibiri tutagira amazi. Turifuza ubuyobozi bwo hejuru bwadufasha badukora rubine neza iraho ngaho, bakadusanura ku gasoko cyangwa se bakatuzanira amazi hejuru muri uwo mudugudu, nabyo nta kibazo. Ku murongo wa telefone BTN tuganira na Mudahemeka Christophe, umunyamabanga nshingabikorwa w'umujyi wa Kigeyu, yatubwiye ko ngo nta muturage wigeze umugezaho iki kibazo, ngo ariko kandi ko agiye kubikurikirana. Ikibazo nta muntu wakitugejejeho, ariko ubwo turakimenya tugiye gukurikirana niba imiyoboro ihari irimo amazi. Ikibazo akaba ari amatiyo, birasaba kuvugana na rwiyemezamirimo na wasake kugira ngo
niba hari imiyoboro itameze neza bongera ikore maintenance ariko abaturage bakwiye kubona amazi. Kuba aya mavomo amaze imyaka isaga ibiri n'amazi arangwa, abaturage bavuga ko hari igihombo bityo ko amafaranga yakoreshejwe yakagombye kuba yarakoreshejwe mu yindi mirimo ifite igihugu akamaro ndetse n'abaturage muri rusange. None si ibyo bikoresho biba byarahagiye biba byakora ikindi kindi. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rutsiro.